niba ubyibuka uheruka kumunzani ryari wapimaga ibiro bingahe? Heruka kumunzani napimaga ibiro ijana. Ashize n'igihe kingana iki? Ashize igihe kirekire cyane. Ubu se ntibyiyongerera cyangwa wumva byaragabanutse? Numva byariyongereye. Ari turiya mureba ni umwana wa karindwi. Nari mfite n'undi w'imfura yanjye, nawe yaranamurutaga. Nawe yageze icyo gihe afite ibyo biro apfa, ariko afite 150. Koko? Yari umukobwa? Yari umuhungu. Ese kuva mu mubiri kwe byatewe n'ubwo bunini yari afite cyangwa n'ubundi burwayi runaka bwamufashe? Kuri iyi si turi ibiremwa bitandukanye, buri kiremwa cyose hari icyo kimariye ikindi mu buryo buziguye cyangwa butaziguye. Umuntu wese uko yaba ari kose, aho yaba ari hose, ibyo yaba akora byose, amashuri yose yaba yarize cyangwa atarize, ubuzima bwiza cyangwa bubi yaba abayemo, kubaho kwe kuzurira mu kubaho kwawe. Nanjye kandi kugira ngo mbeho nuko namwe muhari, namwe mukabaho kubera ko mpari. Hari uburyo twuzuzanya, hari uburyo mbakenera, hari uburyo munkenera, hari uburyo kandi uzahura n'undi nawe ukamukenera. Iyaba twabifataga gutya kugira ngo turusheho kubaha no gukunda ubuzima, kugira ngo ejo cyangwa ejo bundi ningera hahandi ncitse intege mbona abandi bazinsubizamo, hanyuma nanjye kandi nazagera aho abacitse intege bari, nanjye nkazibasubizamo. Ubuzima bwaba bwiza twakwiberaho, ntawajya atekereza kuba yakwica ikiremwa icyo ari cyo cyose, kubera ko waba ubizi neza ko cya kiremwa ari cyo kikumariye. Ako ni agaseke. Mumeze mute nshuti bakunzi ba Afrimax TV? Nizere ko mu Rwanda rw'iwanyu muri amahoro. Niba kandi bitameze neza, ejo bizagenda neza. Ikintu cya mbere ni ubuzima, icya kabiri ni abantu, naho icya gatatu ni amakuru. Turi mu murenge wa Mururu, ni mu karere ka Rusizi, mu ntara y'Uburengerazuba. Twaje gusura uyu mukobwa yitwa Matrha. Muramubona ukuntu ari munini. Ni nyuma yuko twasuye abandi banini, muramwibuka umubyeyi witwa Serafina, muramwibuka Miss Vivine, muribuka kandi n'undi mu Miss w'i Musanze duheruka gusura mu Miss yashize. Uyu munsi nanone twageze kuri Marte. Se Marte ni muntu ki? Abaye wate? Ibyo ndetse n'ibindi byinshi wakwibaza mu kanya urabisubizwa, kuko turi kumwe nawe ndetse turi kumwe n'umubyeyi we. Mu kanya turaganira. Ntukureho ijisho, nitwa Innocent Valentin. Muhirwa muringa, wewe witwa nde? Ndagushimiye kandi ngo haye ikaze. Gira amahoro. Amakuru se? Meza. Yego, hari benshi bagukurikiye kuri Afrimax TV bashaka kumenya amazina yawe yombi cyangwa yose. Nitwa Nirera Marita. Yego. Mare, ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 10. Koko? Yamaye. Niba ubyibuka uheruka kumunzani ryari wapimaga ibiro bingahe? Heruka kumunzani napimaga ibiro ijana. Ashize n'igihe kingana iki? Ashize igihe kirekire cyane. Ubu se ntibyiyongerera cyangwa wumva byaragabanutse? Numva byariyongereye. Mari, ni igitangaza ku myaka 10 rwose kubona waba upima ibiro bingana nk'uko turi kubireba. Muri wowe turagira ngo use nk'uduha ku mateka yawe cyangwa se ku buhamya bwawe, ubu bunini wenda na mama araza kutubwira. Wamenye ubwenge usanga uri munini gutya cyangwa bije vuba? Navutse ariko ngana. Wavutse uri munini cyane. Urabyibuka se? Ubwo urabyibuka uvuga? Uravuze uti wavutse ariko ngana, uvuka urabyibuka? Cyangwa mama niwe wabikubwiye?
yarabimbwiye ko navutse ndi munini kurusha na musaza wanjye. Ubu se Mari, hamwe n'ubu bunini bwawe ntutuye turi mu gihe ushobora gukora hano mu rugo? Gukoropa, kukubura, gukuba amasafuriya, koza amasahani, no kujya kuvoma. Ubu wakwikorera ijerekani y'amazi? Ntabwo naba nkiyibasha koko. Yewe ga Marita we, turabona uri guhura ibishyimbo hano rwose ushishikaye cyane. Uretse iyi siporo, iyi ni siporo ariko ni n'umurimo uri gukora. Uretse iyi siporo, ni izihe siporo zindi ujya ushobora? Kubera ko abantu akenshi bibyibuhiye gutya, hari igihe babategeka gukora za siporo kugira ngo ubunini budakomeza kwiyongera. Wowe ni izihe zindi ujya ukora nk'iyo ubyutse mu gitondo? Soda koko. Ubu ntabwo ujya ukora siporo n'imwe? Uretse kugenda gusa nyine iyo bantumye. Ubu ushobora gukora urugendo rw'iminota wenda 30 n'amaguru? Mari bwiza kuri iminota 30 wagenda n'amaguru? Mari, mu byo kurya ukunda kwirira iki? Agafiriti. Agafiriti. N'ibijumba. N'ibishyimbo. N'indagara. Nibyo biryo ukunda cyane? Uyu ujya mu gikoni ugateka koko? Mari, reka tujye mu gikoni duteke iki. Ni iki ukunda guteka cyane? Icyo ari cyo cyose mbonye. Icyo ari cyo cyose wagiteka? Tugiye gusonga ubugari, sibyo? Turi mu gikoni, ibikoresho byose urabifite, imbabura cyangwa se amashyiga n'inkwi, isafuriya, amazi, ifu, umwuko, byose birahari. Tubwire ukuntu ugiye kubikurikiranya kugira ngo tubone ubugari tuburye. Urahera kuki? Ndabanza cane, tereke amazi y'ubugari, isafuriya ishye, amazi ashye, shiremo ifu, maze mfate umwuko nshumbe. Nibyo. Nibyo rwose, kugeza aho ni sawa. Ndangiza mfate amasahani narure. Warure bwa bugari. Tugiye kuburisha iki? Kuburisha iki? Niko. Indagara. Mbega ukuntu biryoshye Mari. Tugiye kuburisha indagara? Aho ni sawa cyane. None se Mari, ubu iyo uri kwigendera mu nzira, abantu bakubona, ubona bagufata gute? Nk'iyo bagutumye nk'uko wari utubwiye uti iyo bantumye ndigendera nkagerayo, abantu bakubonye mu nzira uri kwigendera, ubona bakubona gute? Bavuga gute? Ko bavuga sinkuzi, ariko gusa barandeba. Iyo bakurebye se ntabwo bigutera ikibazo? Se cyabura. Ni nk'icyo kibazo wumva se ugize kandi ari ugukureba gusa? Ugira ikihe kibazo Mari? Ugira ikihe kibazo kuvuze uti nticyabura?
Mbwira nta kibazo. Mari ntacyo. Nk'ubu abantu bagukurikiye bose bakubwiye ngo tubwire ibyifuzo bibiri ufite wumva watugezaho, wabagezaho ibihe. Babwire Mari bari kukureba. Nibihe byifuzo bibiri wumva bikurimo wageza ku bagukurikiye? Tubwire Mari, tubwire rwose nta kibazo. Mari, Mari tawe. Amen. Karame nawe. Abantu bagukurikiye, nibihe byifuzo bibiri wa wumva bikuri ku mutima wabagezaho? Muri byinshi ufite toramo bibiri gusa. Igice. Icyifuzo nyine nka kwa kundi uvuga ngo wankorera ibi na kwishima. Nka kwa kundi uvuga uti nk'ubu ngubu wankorera ikintu runaka byanshimisha, byamfasha kubaho, byamfasha kuzagira ejo heza. Uwamfasha nakishima. Akagufasha mu bihe? Akagufasha ku kihe cyifuzo cyangwa ku bihe byifuzo ufite? Ni nk'ibihe byifuzo wumva ufite bibiri. Akamfasha nko kubona amafaranga, akajya mbona nk'amavuta nisiga cyangwa imyenda, cyangwa se nkabona isabune ndi bwoge. Byaba ari sawa. Ese Mari, ubu ni wowe ujya ku isoko kwigurira imyenda cyangwa mama ni wowe ujyayo? Ni mama. Ariko nawe ushobora kwigirayo ukaba wakwigurira umwenda mu gihe baguhaye amafaranga, sibyo ra? Nawe ushobora, mama aguhaye nk'amafaranga ngo ujya ku isoko wigurira umwenda, ubu ntiwawugura? Ntabwo napfa kumenya uwakwira. None se ntiwiyizi wowe? Mama se ko ariwe ujya ungurira, niwe unzi. Uzajya ukora siporo? Uzajya ufata nk'umugozi uwusimbuke? Wari wasimbuka umugozi? Najyaga ngusimbuka kera. Ubu se ntiwabishobora? Yoze ntigizika. Ubu twawufata n'ubundi ugasimbuka. Tuwushake. Tuwushake Mari. Urakoze. Mu kanya gato. Muraho mama. Yego. Amakuru yanyu? Meza. Amazina yanyu ni ayahe? Yitwa Mukamunyurangabo Francine. Yego. Ukaba uri mama wa Marita? Ese Marita ni umwana wanyu wa kangahe? Ese turagira ngo mutubwire niba muhere ku mateka, niba hari n'abandi bana wenda baba bavukana baba baragize ubunini nk'ubu bwiwe. Ariko muhere kuri Marita, wenda yabitubwiye, ariko mwongere mubitubwire nk'ababyeyi be. Afite imyaka ingahe? Apimira ubingahe ibintu nk'ibyo. Marita mu myaka icumi yari afite ibiro ijana. Ariko uhereye kuri iyo myaka icumi nicyo gihe mberukiye kumupimisha. Ariko aho ageze ndabona n'ubundi byararenze kurutaho. Igihe muherukiye rero ni ibyo biro nzi yari afite, ariko birarenze. Mari turiya mureba ni umwana wa karindwi. Nari mfite n'undi w'imfura yanjye, nawe yaranamurutaga. Nawe yageze icyo gihe afite ibyo biro apfa, ariko afite 150. Koko? Yari umukobwa? Yari umuhungu. Ese kuva mu mubiri kwe byatewe n'ubwo bunini yari afite cyangwa n'ubundi burwayi runaka bwamufashe? Nta burwayi bwamufashe, yatewe n'uwo mubiri. Mm-hmm.
mujya kubona ku mbyaro ya karindwi nkuko mubitubwiye mubona Marte nawe araje ari munini turagira ngo mutu musenga batunyurira mu mateka kuva Marte mu mubyara ukuno mu mikurire yuko mwagiye mubibona Marte tumubyara twamubyaye ari munini akura gutyo avuka yapimaga ibiro bingahe ibiro bitatu n'ijana ariko muri ibyo biro bitatu n'ijana uko agenda kura bigenda biba gutyo agenda yiyongera yiyongera nuko kugeza muri ayo magingo ayo ngayo nyine ageze mu myaka icumi nyine nabonaga ibyo biro bigenda byiyongera ko umubyeyi ajya gukingiza umwana ibiro byiyongera kagira atahari mu mikurire bizagenda bipunguka ariko bikomeza kugenda byiyongera nuko rero nta nicyo nabonaga abaganga babivugaho cyangwa ngo babikoreho byagomeje nyine gutyo kugeza amagingo naya ngaya ese Marta mu mibereho ye hano mu rugo mubona agira ubushake cyane bwo kurya njyamba narya nk'abandi bose ari abajye bavuga ngo abantu banini bakunda kugira peti cyane ugasanga buri kanya arashaka kurya kunywa kurya kunywa mwebwe Marta ntabwo ariko ateye nawe arabirya nawe ya arabirya ese mama mubonye iki kibazo cya Marta cy'ubu bunini bukabije ntabwo mwatekereze mutireka tujye kwa muganga wenda batubwire baturangire icyo twakora kugira ngo uyu mwana adakomeza kugenda aba munini cyane ko akiri muto cyane ku myaka icumi yewe nabonye birenze kurikije n'uwa mbere ukuntu nabonaga yari ameze nyine mfite n'ibibazo mbona bindenze ubwenge bwanjye ahanyuze bagenda babareba cyane nk'aba ngaba inzira banyuramo ntibabita abantu babita ibintu ari umwana amwita ikintu ari umuntu mukuru amwita ikintu ntababona ko ari umuntu nk'abandi nuko kubera intemba z'ibyo ngibyo njyewe ngenda numva ndi umubyeyi wamubyaye byanteye kumva nashaka ahantu na bagira icyo bamarira kuri uyu mwana ngo ndebe ko hari icyapunguka ku buzima bwe ku bunini bwe kuri ubwo bunini bwiwe naragiye nyine ndagenda mujyana mu bitaro mugejeje ku bitaro bampa transfer yo kumujyana i Kanombe mugejeje i Kanombe ntacyo ba urebye nta kintu bamariye mbabwira n'ibya musaza we wapfuye nta kintu bamariye banyereka dogiteri w'abana ushinzwe iyo mibiri ntacyo yamariye uretse ko namaze nk'ukwezi i Kigali nyine i Kanombe bambwira ngo bajyanye ibisubizo bye naranabitegereje ndabibura nuko nyine twicara gutyo mbona nta kintu bamariye nta miti bambaye wavuyeyo nta muti baguhaye nta muti nigeze mbona ubwo tuza gutyo nyine kandi urumva imyirondoro twari twayibasigiye nta nibyo baduhamagaye ngo batubwire uti ibizamini twafashe nibi twabonye kwe mu ruhande rwanjye nge natekereje wenda ati nkaba nta burwayi bamusanganye nuko yisanze ari uko ameze nuko byangendekeye ubu ntabwo byaba bibatera impungenge kubera ko urumva umwana w'imfura yavuye mu mubiri kubera ubwo bunini ntabwo bibatera impungenge ko wenda nundi ariko byagenda uretse ko tutabimwifuriza ntibikabe urumva ku mubyeyi ntibyabura kutantera impungenge bitewe no ndetse byanteye impungenge muri iyo myaka icumi mujyana kwa muganga mbonye nta n'icyo bamumariye mbirekera gutyo nyine urumva n'ubundi nagize impungenge ko wenda nundi ariko bizagenda urumva rero ubwo ntabwo nabura impungenge kubera ko n'ubundi bya mbere byankozeho kandi n'umwana nyirizina icyo gihe musaza we nawe agenda ndumva yaramubonaga nawe muri wagira impungenge
nonese mama wenda haba mu muryango wawe cyangwa se mu muryango wa muryango wa Sao Marita nda bandi bantu banini baba barigeze babamo njye mu muryango mvukamo nta babamo kera cyane kera ntaranashaka mu muryango avukamo Marita numvise ko bigeze bababyarana ariko bo ntibanakuze ntabwo bigize bakura yebo bavutse wenda uko nge namubonaga akiri muto wenda wasanga ariko bo ababyeyi babo bababonye ariko imikurire yabo bo ntibigeze bayibona ni nange ntabwo nyeze yego iyo ari hano mu rugo Marita mubona ari yutuhe turi makora ese niyihe mirimo imunaniza vuba mirima akora imirima ajya mutegetse ngo akore ikintu bagikora atabishaka nyine bitewe n'intege nge nyine bayumva afite abikora atabishaka ese niba nanabibwiye ko nabimubwiye ngo kuva mu gitondo akabikora amasaha nyine yarenze kubera uko yumva ntambaraga nyine zikwiriye akabikora nyine gutyo amasaha yarenze nka kwa kundi mwabonaga ari mu mirima kubura namubwiye mu gitondo ngo abyuke abikora kubera ko hari aho nari nyarukiye mubonye ko musanze yari ataranarangiza nuko ubu tuvugana hari abaganga benshi bagukurikiye bafite ubumenyi butandukanye bavura indwara zitandukanye hari kandi n'abafite ubushobozi butandukanye bashobora kugufasha kugira icyo bahindura mu rubu bunini bwa Marita ni iki wowe wumva ku ruhande rwawe kimwe cyangwa bibiri wabagezaho byihutirwa bagufasha kugira ngo uyu mwana Marte akomeze rwose yibereho kandi neza mu byo kumfasha mu byukuri yo ndebye ubuzima bwa Marita kareba ko nta n'ikintu yimariye abona ko nta n'ikintu azimarira yeyo mbirebye mbona nta kintu azimarira royada ntiwarivuma ritarare none uyu mubiri we ntiwavuga ati ukunguka abana bavuga ati ukunguka umubyeyi abona ati uyu mwana ashobora kuzajya nko mwisoka kacuruza akaba yakwigeza aho umwambaro akaba yakwigira neza Marita mwigeze mu mujyana ku ishuri Marita yajyaga yiga nyine kubera aho aje kunanirirwa n'ibyo biro nyine abafite kugenda ntabishobore akaba ari ubona amanota mabi nyine kubera ko ashyika ku ishuri yakererewe hakaba hananirwa bugacya kumva atasubirayo ibyo bituma yicara turagana ku musozo w'iki kiganiro turagira ngo mutange nimero ya telefone niba hari nundi fite ibyo yakubaza cyangwa se uzakenera kuvugisha Marita azabone aho anyura telefone yanjye ariko muri iyi minsi mbona nkaho ifite ikibazo kereka mbahaye ya papa wiwe ntacyo bitwaye ni 078 34 266 34 wayisubiramo ni 078 34 266 34 ibaruye ku mazina ya Kamasanzu Inosa yego mama turabashimiye ku mwanya mwaduhaye murakoze namwe bane bahimigisha yego murakoze cyane nguyu ni irera Marte twari twasuye kuri uyu munsi aha ngakaba ariho dusoreje iki kiganiro mbashimire mwese abagikurikiye mbashimira ukuntu mudahwema gukurikira ibiganiro Afrimax TV bagezaho kandi mukagira n'icyo mubikoraho nimero yawe ya telefone ngiyo murayibonye hanyuma niba hari icyo nibagiye kubabaza namwe mwazayihamagara birashoboka kandi ko hari icyo mushobora kubafasha byose munyuze kuri iyo nimero bizashoboka ndabashimiye mwese abamaze gukora subscription kuri Afrimax TV kuri utarayikora akandiko kanya imbere yawe birahanditse subscribe mwibara ritukura uhakande ndetse no ku ruhande kunzogera uhakande kugira ngo byose bijye bikugeraho ku gihe nitwa Innocent Valentin muhirwa muringa
Imana irwandihorana namwe.